kumbi njyewe umugore yabeshe undi ngo hena ndebe undi ngo bumburana zagara zabo nanjye banshyiramo ndabiyamye kabanze mbaha agasopo basikwera banyine ndabana imbwa akazi ziri kunshyira mu majwi ngo Jessica naratukanye ngo Jessica naratukanye umva mwandaya mwe mbanze mbabwire mwese yaba we Pastor Kim wandaya we y'indyarya yigira mbirikanye yaba nawe Gigi mujya guswerana kuri live ntabwo nari ndi kumwe namwe mwabinyendaro banze mbiyamye mutazanagenda muri ribu bukavuga ngo Jessica yabigiyemo ubwo bugambo bwanyu nibwo buzajya bubakoraho muba mwabizanye ku karubanda kuri social media isi yose iri kubireba mujye mwicara tubote rero nyumvira ngo pastor ngo ba Karimu ngo nibo baduteranyije ujya kubanagemo wagwani Karimu yarahari jewe kabanza banagemo wagwani sheri kabanza banagemo wagwani reka nanigendere ayibo ujya hehe guma hano mbabarira we muting okay reka banza banagemo wagwani njyewe Pastor Kim yakoze live ari mararira ibimyira bimeze na bimwe sisi yose irabizi simubizi abantu mwari muhari simwari muhari yego kubona umupasteri nkuriya ugusengera ikintu kikakubaho ukabona ari mararira ibimyira biri kuza avuga uburyo inda yamwohereje imipuri inda zigera muri 16 zose narabyanditse kukaye ama screenshot narariye y'ama message Pastor Kim yagendaga twereka ngo dore ngo banyandikiye ngo ohereza $2,000 ngo cyangwa tugufungishe byose narabiskrininze mwandaya mwe nimukazajye mujya gusambana nimurangiza muzanga mubivuge tubikamere umuntu nabavugiye nimurangiza mugenda mujya kuvuga ngo Jessica kweri Pastor Kim nanjye urankiramo ngo nagiye gutuka Gigi namutuka wari umaze kutubwira uburyo Gigi agusambanyiriza ubwonko yirirwa kubwira ngo nutamuye $2,000 ashyira agapipi kawe hanze urazura bitwibwira n'umunwa wawe urarira abanyarwanda bose barabirebaga none Jessica bije mati hari n'igihumbi cyawe nzi umunsi naje kuri live nisabira mamatera abanyarwanda barangurira waraje uravuga ngo ngiye ngo nago nakugura ku bintu bijyanye na icara ubone rero icara uhure n'ishyano nge nimukankiremo nimba buri gihe nkoze fundraising nihagiye n'igihumbi cyawe mbona nanjye rero mu bibazo byawe nimukanzanemo ndabiyamye sindi umunyamakuru nta kintu nshinzwe muri societe sindi umupolisi mumunzana mu bugambo bwanyu mucaka hiki ngubu Gigi yagiye kuguhanuza kuri live bro ndabyiyumve ngo Jessica ngo yaranutse ngo unyiyama nkande wombuza gutukana uwari wangura n'amayinite kuri TikTok yanjye ntabwo wajugahereza irambwa akazi ngo ni congressman amafaranga 30 yarangiza ikamara igihe cyose iri kukubaga pastor w'indyarya gusa ani so urabizi nifite ibibazo nikeneye amafaranga ngenda gukunda ndakubaha ndakurwanira kugira ngo yanyihere ukahereza indaya zarangira zikakwataka zikakwanjamo mutapinga ni mutapinga hano hagiye gushya buri muntu wese agira pasti kandi nirari ribaho abantu banze turabizi ko bagira irari bya danje urumva ariko ibyamubayeho nuko ibintu byiwe byagiye hanze pe yaranabyiyemerera aravuga ati ibyo bintu birahari rwose ngiye ama voice note nayiyumviye nago najya ngo ngufere Jessica ariko ngiye icyo musabira uretse gatoya icyo musabira ni inema yo kwihangana Imana ikamugumisha amavuta yiwe byibuza akumva yuko ababariwe nawe yasengeye nawe yasabiye umugisha Imana mu ijuru ngizajye mumera umugisha aransengeye meze neza pastor wanjye hostinga one day rwose cyangwa anytime nzaza nsenge nitaye ku kintu cyari cyo cyose kuko nubundi nanjye pasti zanjye nazi kubwe kandi ntabwo bigeze uncira urubanza murakoze pastor yemeye ka gapipi ke kari hanze Jessica baca umugani mu kinyarwanda ngo iturize mani nafagasi yanyanuye nagize ngo ndi kurota Jessica sheri bonjour ngo byagenze bonjour baby uri kumva Jessica umeze my boo meze neza ndi kumva ngo yakundanyeho n'umukobwa ngo nabamwita nde Gigi rata ibyo byose byo gukundana icyangombwa nuko we yiyemereye yuko ibintu bya nta nuko wamenya ngo yavuye hehe ni wamenya ngo yari yuyu ni wamenya ngo yari yuyu nguyu icyangombwa nyine at the end of the time man Jessica nawe ubwe yabyiyemereye Jesse sigomba kujya muri detail
n'ikindi kuko rwose nababwira ibi bintu birababaje mubivemo kuko Gigi ejo yatanze ubusobanuro azana amanuze ya pasiteri amaudio ya pasiteri arimo aravuga ati mbabarira ibintu byose narakubeshyeraga nagira ngo nikureho icyaha ibyo birahagije ariko byiyemerera ibyo rero birahagije si ngombwa rwose mana ugiye muri detayi ngo yavuye ngo kwa mushiki we ngo kwa musaza we ngo ku musheri we ngo ibyo waba ugiye muri detayi z'ubufu ibintu byararangiye at the end of the time ngiye nuko kandi ni n'ubwa nyuma ngiye kukivugaho abantu mwari muhari last year zabereye kwa Godfather niyo mpamvu namage Godfather ngo aze hano Godfather ashobora kubishyiraho clear akavuga aho byaturutse n'uwamushyiriye inkuru kuko njyewe nisanze bampamagaye ngo aranshaka Godfather atangira bimbaza ntabwo nzi uko zageze kwa Godfather ku bantu mwese mwanyitwawe mwikomo ngo ninjye nabijyanyeyo ntabwo nzi uko byagezeyo icyo ni kimwe icya kabiri uko byagenze kwa Godfather mwese mwari muhari mwarabyumvishe ndetse hakaba hari na video yasohotse bavuga ko ari ubwambure bwanjye bwagiye hanze ntabwo ndi bujye muri details ngo mvuge wenda ngo byagenze ukuntu kuko ni birebire kandi bimaze umwaka wose ahubwo ndashaka kuvuga impamvu iki kintu ntigeze nkivugaho nkabireka bikagenda mu minsi mike byabayemo I was pregnant kandi harimo na saga y'uwitwa Congress namwe mumbwire ukuntu ushobora gufata izo bintu byose ukabihuza no gutwita inda ntoya n'ibiki kuko nagizemo ibibazo ntabwo nzahora mbisubiramo uburyo nagiye uburyo nagiye ngira gute nkajya mu bitaro kubera ko urumva izo saga zikomeye so rero iki kintu cyarabaye abantu mumfataho ijambo muravuga ngo ngiyeho ku giti cyanjye nariyambuye ariko nshaka kubishyiraho kiriya kuko message zirahari video muracyayifite bamwe muracyanayibitse ndashaka kuvuga ibi bintu ukuntu bimeze uko namenyanye n'uyu mupasiteri uko byagenze aho bigeze nuko byarangiye uyu mupasiteri ajya kumenya yarabyisobanuriye ibintu byose biri kuri YouTube nanjye ndabifite muri telefone nimushaka kubyumva mumbwire mbibumvishe ariko mwagenda mukabireba uko byabaye last year ku bantu babipostinze baba influencer murahari hano mwagiye mubikora kwa Godfather iyi nkuru ijya gutangira uyu mupasiteri yaranyandikiye nasanzemo agahati nsanga yanyandikiye message zaratambutse mwarazibonye ndamwandikira ni hi pastor arangije ahita ampa nimero ze arambwira ngo muvugishe naramuvugishije kuri WhatsApp ninjye nabanje kumapproachinga ndamwandikira waramutse ni njyewe wampaye nimero kuri TikTok hanyuma twavugana yampamagaye kuri video call amamagara ndi muri douche ndi gukaraba murabyibuka byose narabivuze ndamubwira nti rero pastor ndimo gukaraba ndi muri douche ndakuvugisha ninsoza nashoje gukaraba arongera arahamagara ndi kwisiga arangije arambwira ngo ninshireho video nayishyizeho telefone nyitereka ku buriri ndisiga ndarangiza arangije arambwira ngo ese wanyiyeretse ndamubwira ntabwo bikunda isige nkureba ndavuga ntabwo bishoboka ibi nta bintu byo gusebenya birimo ni ibi bintu n'ubundi nuko nabivugiye no kwa Godfather ndi gusubiramo uko byagenze uko ndabizi neza ko RIB iri hano kandi ibi bintu n'ubundi bigomba kurangirira muri RIB kuko harimo harassment harimo ibintu bikomeye harimo amavideo harimo ibintu byose bishoboka bishobora gutuma umuntu ashobora no kwiyahura bikagenda bikagera kure kubera social media bikagira ingaruka ikomeye ku muryango w'umuntu no ku muntu ku giti cye hejuru y'umuntu icyo nshatse kubivugaho nkomeje uwo munsi umwe gusa yampamagaye yarambajije ngo mbega ufite ikibibi ku mubiri ndamubwira nta kibibi mfite
ibi impamvu mbisubiyemo nuko sinjye njyenyine yabikoze abantu benshi. Arambaza ngo ufite ikibibi ku mubiri, ndamubwira nta kibibi. Bajake bari bahari, izi nkuru ziba n'abandi benshi cyane mwari muri kwa Godfather, murabizi ko izi nkuru ariko zagenze. Arambaza ati se niba nta kibibi ufite, ati ufite twa tudomo, ati twa tundi bajya bita abana ku mubiri. Ndamubwira nti ndadufite utwo twinshi. Ati rero ati ndabona utwo tuntu atari two Satani ashaka kuririramo, ati akaba yaguteza nka kanseri y'uruhu. Bitanshyiraho question mark, ndavuga ni wait what? Kanseri zira muri kara kadomo iriya twayita nk'ahari birthmark. Ntabwo numva ahantu kanseri ishobora guturuka. Ati fata amavuta yawe nyasengere noneho uyisige. Fata amavuta, arasenga, arangije ampereza ijambo ryo muri Bibiliya, arambwira ati ndi bize, njyewe ngiye undi bize soma iryo jambo. Ntababeshye yamaye nk'icyandikwa cyose nkuko wavuga ngo soma wenda nko muri Yakobo, akamereza umurongo wose ndasoma. Numva ndifise ashatse kumbwira iki muri ibi bintu. Mu by'ukuri wenda hari igihe umuntu w'umukozi w'Imana guhereza message gute nyine nguze mega nihereje igihumbi cya mega na bitanu. Bimaze kurangira gutyo nimugoroba yarongera arampamagara. Ibi ni ibintu nzasubiramo, biri kuri social media, so bwa mbere mbivuze, musubiremo video za kera, nta kintu na kimwe ndi bwongere guhimba cyangwa se ngo ndi bwongere ngo mvuge ikintu na kimwe. No, nta kintu cyo guhimba gihari. Wenda ngo muvuge ngo nahimbye ngo cyangwa ngo uyungubya, reka ndashyira hanze ibintu byose kuko mfite ibimenyetso, mfite amaudio, mfite ibintu byose kuko naribu nimpamagara njyewe nzitaba, ndi tayari gutega nkajya mu Rwanda nkajya gushyiraho ibintu ho clear. Hanyuma uwo munsi umwe twavuganye kuko ngiye namwandikiye ari mu gitondo nka saa 5 z'amanywa, saa 3 gutyo ibintu nk'ibyo, saa 4 hagati ya saa 4 na saa 3 birarangira. Nimugoroba urumva we yakomeje kumvugisha, bite umeze gute, uri gukora ibiki? Nabwo yanagiye guhaha bla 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 ibintu nk'ibyo. Nuko arangije arambwira ati rero mfite Zoom nimugoroba, uze kuza kuri Zoom. Ndambwira nta kibazo kuko njye numvaga ko ndi kuvugana n'umukozi w'Imana. Zoom mbere y'uko iba arambwira ati rero reka maze nshyireho TikTok, nyishyireho gatoya. Ajya kuri live TikTok, mbibutsa ko uyu muntu ntamukurikiranaga, ni kwa kundi scrollinga namubonyeho nka 2 cyangwa 3 nkumva kuvuga indimi zitari n'Ikinyarwanda. Nagiye kumusunga mbona nirameze nk'aho ndifise umunyarwanda, nkabona video, nkabona imisatsi, nkabona outfit, nkavuga si umuntu n'umunyarwanda nyine. Nkumva ari kuvuga Icyongereza, ubundi agakoresha Igiswahili, numva nyine ndavuga uyu muntu ndabona ntacyo mfata Amerika nkomeze scrolling. Twaje kuvugana uwo munsi, arampamagara arambwira ngo ninze kuri live ye. Njya kuri live, aribwo bwa mbere nazamutse kuri live ye, ari nabwo nagiye kumatendinga. Ngeze kuri live ye, ikintu cya mbere yankoreye yahise atangira kuvuga n'ubundi mu Cyongereza, ansaba ko namukorera translate. Namubwira nti nge ntabwo nashobora gutranslatinga, ntabwo bikunda. Hanyuma ntihagire umuntu n'umwe ugira umuntu aboroka hano, mubareke bisanzure please. Ntihagire umuntu n'umwe uboroka hano cyangwa bamutinga. Aba moderator please, irimugira umuntu n'umwe mubareke bisanzure. Iyi live nayishyizeho mbishaka, mubareke bisanzure, buri muntu wese akora iki murimo mubihorere. Hanyuma byaje kurangira uyu pastor mubwiye ntabwo mbasha gutranslatinga. Arangije arambwira ngo noneho tujye kuri Zoom, arabwira ngo mfite Zoom amanura live. Birarangira abantu mwarimo hari mu byibuka, yasengeye abagore 3 yababwiye yuko ngo Imana iri kumwereka yuko hari abagore bafite igihe kirekire bava badakama, nibaza basengera. Asengera abadamu 3 harimo no muri Tanzania. Ntabwo muri kumbona neza, abantu muri kumbona bite? Muri kubona kamera yanjye imeze ite? Hari umuntu unyandikira arambwira ngo ntabwo biri gusa neza. Ni telefone z'abantu
cyangwa ntabwo ndi gusa neza. nawe hari uwo muri kubona we hari yewe barimo barakina ibintu byabaye n'ukuntu pastor yasabye imbabazi. Ninde uvuze ngo hari uwo muri amajwi bari gukina amajwi ntabwo ni record bivamo byageze aho nka 5 z'ijoro 4 z'ijoro arangije Zoom yarampamagaye. Amaze kumpamagara ahamagara video ko abantu mumuzi mwese murabizi ko akunda gukoresha video, ntabwo ari kumusebya sino gusebanya, narabivuze nabwo yarabyemeye. Hanyuma amaze kumpamagara kuri video ko ibyakurikiyeho nibi byose muri kumva. Impamvu nari naracecetse ibi bintu nkareka kubivugaho, Godfather yarampamagaye uyu mwaka uri kurangira arambwira ati ushobora kwiyunga na Pastor Kim mukarangiza ibibazo, kuko nari nzi icyo mbitse, nari nzi naho bangejeje bansebya. Naravuze ngo ntago ibi bintu bigomba kurangira, bizarangira uko nabyaye. Niko nabwiye Godfather ngandika manze mbyare, nimara kubyara ibintu nzabishyiraho clear. Hanyuma ejo bundi saga mwumvishije ukuntu zatangiye, ubwo reka mpita nsimbuka. Ejo bundi saga mwumvishije ukuntu zatangiye, abantu bamwe impamvu mbisubiyemo nuko abantu harimo bagashumba, harimo ba Labere n'abandi benshi cyane mwese mwafasheho ijambo. Izi saga za mbere zabaye mudahari, niyo mpamvu nahereye aho kera kugira ngo ngere kuri ibi ngibi noneho biri kubaka kanya. Njyewe ku giti cyanjye nabitse ikizibiti byabaye muri iryo joro. Namuvugishije umunsi umwe, ni nawo munsi namubrotseho, ni nawo munsi ntongeye kuvugana nawe. Ku giti cyanjye nari mfite ikimenyetso kindengera, nubwo bwose nagerageje kwisobanura bihagije, mbwira isi, mbwira abantu nimureke kundenganya, kugeza ubwo njyewe nk'umubyeyi nafashe umugozi mbwira Imana, namubwira nti Imana birananiye, kubaho biranze, baransebeje, urabizi ko ndengana. I'm sorry. byose mu nkuru ye. Rero mpamagaye tuvugana umwanya munini nk'isaha, ariko nkasorenga arambwira ati izi ni social media Gigi, ibi bintu bireke, bikora ikintu nk'icyo ngicyo ni kibi cyane, ahubwo bizarangira byihorere. Ikintu nakoze nakuyeho TikTok yanjye ndayisiba. Ndangije maze gusiba TikTok nsiba na WhatsApp. Ndavuga nti reka ibintu byose mbisibe, ibintu byose noneho ndangije, kuko nari nzi ko ngiye mbitse ikizibiti cyanjye. Saga za Congress nari namaze kubijyana, ndavuga nti reka maze nkurikirana ikirego kimwe, ikindi umunsi bizarangira njyewe nzashyiraho clear no kuri ibi bindi. Ndabanza ndega Congress, maze kumurega ibintu byose birakurikiranwa. Murabizi uyu umuntu atwite amezi 3 angahe ubura n'ibibazo, kugeza ubwo inda yageze amezi 9 birarangira ndabyara. Uyu umuntu yabyaye bamubaze, murabizi ko abanza kubanza agakira. Ariko niba mubyibuka neza, ahantu hose nahuriraga n'uyu mupasiteri Kim, nandikaga muri comment nkavuga ngo Pastor Kim, mu gihe cyose utaranyihanaho, utarasaba Imana imbabazi z'ibintu zica rwozo wankoreye n'ukuntu wambeshye, Imana ntizakubabarira zica rwozo wankoreye n'ukuntu wambeshye. Nde narakuvumye, warambeshye, nudashyiraho clear bino bintu, Imana ntabwo uzayikira. Abantu mwari muhaye cyangwa se izindi saga zagiye karakorete mwari muhari. Nazamutse kuri live ya Poete ari Janine ubivuzeho, uyu mujanine mwese muzi, aravuga ati Gigi, pasiteri wahemukiye umubyeyi Gigi,
nutamusaba imbabazi amarira y'ababyeyi cyangwa umuvumo w'ababyeyi wa kibyeyi ntabwo uzawukira. Ukwiriye kumusaba imbabazi, ibi bintu ukabishyiraho clear. Hanyuma nanjye mu kuzamuka ikintu nakoze n'ikintu navuze, naramubwiye ngo wa mupasiteri we waransebeje urambeshyera, ariko nagira ngo nkumenyeshe ngo Imana iraje, ibitaguhangaraga biguhangare, abantu bitigeze bakwataka bakwatake, kuko warampemukiye. Hanyuma icyakurikiyeho yahise agenda akora amalive, mwese mwarayabonye, akora live ararira. Aricyo kintu cyagiye gikora abantu benshi cyane ku mutima, baravuga ngo umuntu w'umupasiteri urize ntabwo yaba abeshya, umuntu w'umupasiteri urize yararenganye, mwese mugenda mufataho ijambo muranuka, ariko nari mfite icyo ncecekanye, nari mfite icyo mfite, mvuga ni isaha n'isaha Imana izabirangiza, izabishyiraho clear. Byarasakuje, atuma abantu baranuka bitwa ba Jessica uriya ngo ni boss lady, abitwa basimba akunda, mwese muranuka, ibintu byose biri kuri YouTube, mwese mufataho ijambo, ari Gashumba, ari mwese muranuka. Ikintu cyakurikiyeho, maze kubona ko bibaye too much, video nari mfite nari mbitse imyaka yose, naravuze ngo wakeri ku mupasiteri ko mufite agaceceka, ko nubwo bwose yambeshyeye njyewe mufite, nubwo bwose ntashatse kuvuga ngo reka, impamvu ntamushyize hanze icyo gihe cyose nuko nari mbabaye mfite ibindi bintu ndimo, kandi impamvu nuko yasohoye video. baburetse gato. None se ngiye yagiye kunshyiramo guta uyu mugore ngo ni gigigi, ndakwiyamye mada, unsimbure umvane muri ubwo buraya bwawe. We na Pastor Kima mwagiye kwikinisha, sinandi kumwe namwe muri kwikinisha muri video, ndakwiyamye bro, ndakwiyamye. Aho wagiye kumwereka igisuwagege cyawe wikamera umwaka $2,000 ngo agashyira amajwi hasi. Jessica ntago byarangiye atari we wabikoze, waretse ukumva ukareka kwiteranya, kwano kuri social media tutazongera kwiteranya, uzajya ubireba ubunge. Okay, ngavuga ko niyo ngiye kunzanamo ngo Jessica ntago yongera kukuzanamo, ntago yongera kuvuga izina ryawe. Mujye muhunga kuri social media, ntago mwamuzi ibintu abantu bapfuye n'abandi. myutungura uvuge ntaribi. Blessing myutungura kuba wafata ubwambure bw'umuntu hasi nta foto yiriho, ukavuga ngo ubwambure n'ubw'umuntu mukabigena mukabigira saga mukabigira birebire, aho mubonye umuntu wose mukamutuka ati twabonye ubwambure bwawe, mubeshya mukavuga ngo twabonye ubwambure bwawe, nta foto yanjye wabonyeho. Umuntu yagenda akabidownloadinga, umuntu yagenda akagira ahandi hantu hose abikura akabizana akabibereka nkaho ari ibimenyetso. Muragiye murabyemeye, mwese ndabagaye. Abantu mwamvuzeho mukamfataho ijambo, mutarigeze mubonaho isura yanjye, muzi ko ibitsina byirirwa kuri internet ahantu hose, abantu birirwa babicuruza kandi amafoto yabo ariho, ariko hakaza ikitari ifoto yanjye mukabyemera ngo ni yanjye, mukankorera abuse ishoboka yashobora no gutuma ngira no mu rupfu. Imana ibababarire. Hanyuma ibi byose bimaze kuba, nijoro mwumvishije ko uyu mupasiteri yavuze ngo njye nawe twasabanye imbabazi. Akimu ndagira umenyeshe ko ngewe nta mbabazi njya ntanga ku munyamafuti, nta mbabazi naguha ku muntu wakoze amakosa ataraza hano ngo abishyireho clear, avuga ngo ngewe nakoze amakosa ya nabi. Hagati aha ngiye kwisegura ku bantu bari bwisange muri ibi bintu, nisegura no ku muntu wampuje nawe kugira ngo tuvugane kuri telefone, kuko ibyo ari byo byose ijwi rye cyangwa izina rye riraza kumvikana muri audio mfite. Nisegura kuri Akimu no kuri uyu muntu ko nabarikodinze, ntabwo mwari mubizi, ariko ngewe nashakaga ingingo yandengera. Yagiye hariya arigamba, aravuga ngo azanyica, mwese mwarabyumvaga, ngo azansanga mu gihugu ndimo, ngo azagira gute. Ndakumenyesha ko ubutabera buhari, ubutabera burahari, Imana irahari nkuko nabikubwiye. Hanyuma nagerageje kumuvugisha, namubwira ngo
uyu munsi ni ku cyumweru, ku wa gatandatu, ku wa gatanu twaravuganye, ndamubwira nti wowe, akimara kumenya ko mfite video arambwira ati wambura tukarangiza ibibazo. Hari abapasiteri benshi cyane banyandikiye n'abampamagaye kuri telefone, nanga kuvugana nawe, birangira mvuze ni rero reka nemere mvugane nawe, ahari yaza akabishyiraho clear. Ndamubwira ni ushobora kuza ugashyiraho clear ukabwira abantu ukuntu wambeshyeye, ko iriya video ari iyanjye. Arambwira ati ibyo rwose ndabikora. Nibwo nahamagaye Gashumba n'abandi bose ndababwira ni njye na pasiteri twarangizanyije, yambwiye yuko ari buze kubishyiraho clear, akavuga yuko yambeshyeye. Ibyo ntabwo byarangiye gutyo, ko yarambwiye ngo urabona ubu ngiye kujya muri church ku wa gatanu, ati ejo nkuko nsanzwe nshyiraho live nzaza mbishyiraho clear, mvuga ukuntu nakubeshyeye, mvuga ibintu byose. Ibyo ni ibintu mvuga mfitiye amaudio hano, nzaza mbishyireho clear. So nsabye imbabazi, ngusabye imbabazi nka sister wanjye, nakoreshejwe n'umujinya ndakubeshyera, ariko ubu ngubu nzagenda mbishyireho clear. Aho kugira ngo aze abishyireho clear, uyu mupasiteri yaragiye arongera arigamba, arongera arantuka tena. Hari Gashumba, hari Dumba, hari ba Godfather, ndatekereza hari live ya Godfather, njyewe nta nubwo nari mpari kuko nabibonye mu gitondo mbibona kuri YouTube. Uyu mupasiteri aravuga ngo uriya mugore ngo simuheha, ngo singira gute, ngo buretse, ngo nzamwica, amagambo menshi cyane ntabasha gusubiramo, ngo yaneza n'abantu bakantera ibyuma, ngo muri Malawi ntatega, ngo ntasaba visa ngo yaza. Guys, ibintu yavuze ni byinshi cyane kandi bigize icyaha. Hanyuma rero ntizimbye mu magambo, iri audio ni nyinshi cyane, ntabwo nzi ko ndibashe kuzikina zose ngo bishoboke, ndaza kubakiniramo nkeya zishoboka. nta kuntu wakwihutisha ayo majwi. Indebe amaboko yanjye singize muhanga mfite umunsi n'umwe n'ubwo haje biriya bakarimo bagashaka kugira ngo dushwane n'ibiki byose. Muri kumva imbere yawe mubwira ngo umukozi w'Imana mubabarire, mumbwe nawe muri kubyumva. sinzi kuko kiganishe nibutse iyo twavuganye neza bwa mbere, umbwiye ko ndi umuntu mwiza, musanga hari abantu bashaka kukumenyera, uravuga ko tuvuga ukuntu leta kuri foto yawe yivuga buri munsi. Reka Imana yabicishijeho irambwira ko hari umuntu ushaka kukuroga kwica. Tifo ni umupapa twamenyanye, aza kumamagara ndetse Uretse gato mbanze numve amaudio nshaka kubumvisha, aba ariyo ngira. kuri live ya TikTok gusa nzikorera video yanjye njyenyine uyipostinge muri bibiri kariya na umupapa wacu bita Dr. Tifo, sibyo, kandi ibintu bikagenda neza, sibyo ki Rero buriya ikintu nshaka kugusaba kindi, ugomba kugenda ukabwira bari abantu wabitsemo cyangwa wabibyemo ko ndi umuntu mubi, uhereye kuri Simbakunda. Uretse akubwira uhamagare Simbakunda, uhamagare bariya ba Gashumba, uhamagare biriya ngo ni Jessica yagiye akanyambika ubusa ngo iriya ndaya y'umukecuru n'ibiki mbabana. Ejo nicyo kiganiro kiri kuri YouTube. Abo bantu ni abantu n'uburakari n'uburakari butotsi. Icya mbere nakubwiye ngo nakiri mwifuriza, sibyo. ejo bundi amagambo mvuze kuri live urayibuka, ngo umugisha wanjye niwe wamuziritse, ngo wanyohereza abantu muri Malawi. Ese reka nkubaza ati oya biri rikode? Umva ko umuntu avuze reka mbisubire, ndabifite reka biri rikode. nyine biri rikode
reka mvuge ko muravuze sibyo famille kureba sawa utanyubahutse waranyubahutse kuba warafashe video itari uretse kuba warafashe video itari iyanjye ukayitanga ukavuga ko ubwambure bwanjye nagukweretse ntabukweretse no kuba uretse kumbwira kandi gakoze ejo wakoze ngo ntabwo uramugore ushimiye ashoni koko ubuzima bwabivuze utanyubahutse waranyubahutse kuba warafashe video itari uretse kuba warafashe video itari iyanjye ukayitanga ukavuga ko ubwambure bwanjye nagukweretse ntabukweretse no kuba uretse kumbwira kandi gakoze ejo wakoze ngo ntabwo uramugore ushimiye ashoni koko ubuzima bwabivuze nuko wavuze ngo ntabwo nasizwe yewe uravuga nawe umushaka kutwara abana ibere okay birangire ngaho birangire mvumiye ku ibere nanjye ndanakaza birangire rwose pe birangire ibintu byo kuba wenda wahangana n'abashumba bagenzi bawe ubyihorere ko ntabwo ari byiza no kuba hazamo ibintu bya pasashekima bishire ibintu byose birangize rwose nta muntu n'umwe unyumve neza ibyo ni pasi n'abapasiteri ndagusabye nkwinginga ntabwo ngewe ndwana n'abariya bana batoya natangiye umurimo mbere yabo je suis grand kuri bo banakeneye no gutanga iyo respect nkuko nanjye nanga respect nk'umubyeyi icyo nabashakoze cyose uri umumama ngomba kukubaha hari byose ntazi ngomba kukubaha byanze bikunze nubwo nakubahutse ngomba kukubaha nubwo ndi umupasiteri urabyumva thank you urakoze cyane abo bana bakire kunyubaha na pasiteri wababanjirije uyu museke ajya kumutangaho abantu bagiye kumuvugaho for what hari inyungu mufiteho hari abakristo bagiye kumufiteho basanga gukorera imana mu gishanga kimwe sibyo ukora neza azabona abantu iyo mfite urusengero uyo n'umuvugabutumwa mfite urusengero rw'abantu bagiye baza info abakristo banjye batinye wa isilamu zavuye muri video ambwira ati yakoze cyane byari bitugoye as a church ni kubera iki babonye ko pasiteri wabo ibyo yakoze ari amafuti kandi koko ni ukuri sibyo byose ni defanda meze nka dawudi nimba nakoze icyaha ngomba kubera icyaha gikoze imana imbabarire niyo mpamvu uraje imbere yawe usaba imbabazi nta kimwe na kimwe bintwaye yego amen nta kimwe bintwaye pe kandi nzanabikubwira tusho naho nzagusanga hose nzakugaragariza urukundo nkaho nta kintu kigeze kubaho kuko narakubahutse naragusabye imbabazi uri umumama ngomba kubaha abana wabyaye sibyo tumvise hari umuntu w'imana urimo kuvuga ngo kiriya kigore sinshobora never at all sinzigira nikora n'umunsi n'umwe abo ngaho imana ibaha umugisha rero aho nakubashye ndumva conversation wenda twayisoreza kugira ngo bidakomeza kuba birebire urakoze cyane ngaho rero mwese imana ibaha nimwongere ibyanjye nawe ndaza kubyikemurira kuba biyumva bakabikora pe audio nshaka kumwumvisha ya nyayo iri he mfite audio nyinshi cyane nka 50 niyo mpamvu kuzibona byangoye ibyo pastor byavuze nubwo bwose wari wabigerageje kubikora nyine nkaguhakanira message zabaye kwa gufata barazisoma pastor nyine nanjye byangejeje kure niyo mpamvu byari byambabaye igenda byafekta famiye yanjye byafekta abana banjye baravuga umuryango wose ngo niyambuye ubusa kandi njyewe mbizi ko ntigeze nkuyamburira ubusa nubwo bwose wari wabigerageje kubikora nyine nkaguhakanira message zabereye kwa gufata barazisoma n'undi ntacyo guhisha gihari basoma ukuntu byose byageze na conversation twagiye pastor nyine nanjye bya nawe ukomeze kumva ko hari ubwambure bwawe bwasohoza icyo kwanza none se reka nkubaze ndetse gato ukiri aho ngaho ko turi abantu batatu none se ukuki uretse gato mubwire pastor yo gusebya abantu anyway I'm done ndabiyamye mumvane mu buzima bwanyu mumvane mu matiku yanyu nushaka kumyutinga ibyo ngibyo byari bihagije birabaye none Jessica ngo barakubuzaga ariko warangiza ukajya guteza induru kandi bakubujije gutukana ntabwo byumvishe ko ariko pasiteri yavuze
ariko pasiteri ambuza gutukana njye ngo arangaburira umwana ngo bariya abana anyishyura ngo njye ngo bariya itonde abana ngo bajya gutukana ngo anyishyura nababujije itonde pasiteri ambuza gutukana mariye iki mu buzima bwanjye sibyo kunsengera gusa hari n'igihumbi cy'inzu none se uribuka ukuntu yavuze ko yabonye ubwambure bwa Gigi akabibwira isi yose kandi ahakanye ko ntabwo yabonye arabihakanye imbere niyo ya mpamvu Gigi mubwiye ngo rani duhunge niba dushaka kubaho neza duhunga aba bantu bazana amagambo mu matwi y'abandi barangiza bakigira za mbirikanye nicyo kintu nashakaga gushyiraho niba gusengera umuntu akabagirira impuhwe urumva niba azagusengera azagusengere ariko ibi bintu byo kwivanga mu bintu tutazi niyo mpamvu mwabonye narahunze ntago ari uko ntabashije kuvuga ariko twarahunze bra iyi nywera akahenikeni nkumva niko social media imera mumbabare mu nyumvire aragiye ni box ajya kwihakana ati rwose nta bwambure nabonye nta kintu nabonye urumva social media agateza abandi bana gutongana ako pasta Kim arashaka kudufungisha ko hari umuntu uvuze ngo Jessica Karimu nawe uri mbirikanye nari naba mbirikanye isa ahubwo nzabota buri kintu cyose kizaza hano kuri social media nzacyota nzababera mbirikanye ubundi ikintu kimwe mugomba kwirinda urumva ntagurize wese ariko abababaye ntagurize wese ariko abababaye hari n'abaza kugira ngo bakacinge attention ejo bundi nakoze space mbishaka mwari mubizi narayikoze ndabyibuka neza ndavuga nti mwese muze mushimire pasiteri bose bajyaho baramushimira baramutaka koko sasa mutekereza ko nubwo bwose nabikoze ubwonko bwanjye bwari bwaturitse cyangwa nari naribagiwe ko ibintu byose byano kuri TikTok ari scam niko mubitekereza usibye na TikTok social media aho ziva zikagera zose ni scam oya reka mbanze niyame kwa aba bagore gusa TikTok irazihagarariye menya shitani rumva Jessica Karimu mucecetse gato nta muntu turariwe nta muntu ntaha mu zuru rye nta muntu ngaburira nta muntu nsenga nanjye ntawe nsenga urumva icyo nzi cyo nuko nzahunga kandi mu guhunga umva mu guhunga kwanjye nzajya ngaruka nanjye ndi kubidandabira reka tubanze tubabwire bano basikwera abantu tubanze tubarabure tonde ubu ndakunguye nitwa Miss Lopez wowe abantu bari kuvuga ngo nibaka Jessica wayi tutabibwira Jessica kandi wumva Jessica ngo bari baramubujije gutukana ngo rwose ngo ntago aribo bamutumaga Jessica muri buku kuntu yatukanye murabyibuka mwese azi koko ari ibyanyabyo I know urumva birangiye none bamwihakanye mutapinga none akarenzaho ngo bari abana